Ibikoresho byo mu nzu babyangije, ubu ni ugusubira Dubai Market bakabakopa. Genda byukire banyikopera ibikoresho byo mu nzu, nzabyishyure mu mezi 5. Amezi 5 ni menshi, hafi icya kabiri cy'umwaka. Can't do it. Njye ntago nakurasa. Umugabo amanura imbunda. Wimanura imbunda! Urabona ko abagabo ari abana beza. Yamanuye imbunda ati: "Njye ntago nakurasa." Umugore arakomeza arayimutunga. Want it? Wowe urashaka kundasa? It's yours. Ndasa basi, nta kibazo, intsinzi ibi yawe. Ikigaragara abonye ko abagabo noneho birasobanutse, turi abana beza. Umugore we aracyayimutunze, umugabo we yanze kuyimutunga ati: "Ntabwo nabishobora kukurasa." Chérie, mundirega tuba dupfa iki? Ye turashize. Amakupure menshi buranga iyo amaze gutongana, ngo hari ukuntu basere bagatongana, ngo iyo amaze kubabarirana ku kanya bakibabarirana. Byumva na Jean Marie Mikorojeni na ba Savimbi byari imirwano.